Ndagushuje cyane mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ni misiyoneri Kiza Benjamin ugusuhuza. Igitabo turimo tugenda tuganiraho ni inkuru zitavuzwe zo mu buzima bwa Yesu, kandi inkuru tugezeho n'ukuntu Yesu yamanutse ikuzimu, nuko byagenze ageze ikuzimu, nuko yafashe abera bose akabajyana muri paradizo, nuko cya gisambo nacyo yagisanzeyo, nacyo cyabonye ingororano zacyo, nuko twamanukanye ikuzimu. Reka dukomereze aho inkuru yarigeze. Imana ibaho umugisha. Yosefu aboneka bamutumira, nuko Nikodemu arahaguruka arababwira ati, Bayisiraheli, mwiyumviye iby'aba bagabo batatu barahiriye ku gitabo cy'amategeko ko babonye kandi bumvise Yesu ari kumwe n'abigishwa be ku musozi wa Elayono, kandi ko bamubonye azamuka mu ijuru. Kandi byanditswe bivuga yuko umuhanuzi Eliya nawe yazamutse mu ijuru, kandi abana b'abahanuzi bakabaza Elisa bati, databuja, Eliya ari hehe? Nawe akababwira yuko yazamuwe mu ijuru. Maze abana b'abahanuzi bakavuga bati, ahari umwuka yaba yamutwaye ahandi hantu, reka tugende tumushake. Nuko bakamara iminsi 3 bamushaka. None bana ba Isiraheli, nimureke tugende tuzenguruke dutyo mu misozi yose ya Isiraheli, niba mubona natwe turaba tunyuzwe. Inama ya Nikodemu inezeza bari aho bose, nuko bohereza abagabo mu misozi yose ya Isiraheli, nyamara ntibabona Yesu, ahubwo babona Yosefu mu mujyi w'iwabo Arimataya. Abasomye ubutumwa bwiza muzi neza ko Yesu azuka, yagiye mu ijuru, akongera akagaruka kandi kwiyereka abantu. Maze Abisiraheli banezezwa nuko Yosefu yabonetse muri Arimataya iwabo, ariko abatambyi n'abakuru bashima kumutumaho ngo aze kuvugana nabo bamenye uko yaburiwe irengero. Nuko bahitamo kumwandikira bamusaba kuza. Barandika bati, amahoro abe kuri wowe n'umuryango wawe. Turabizi yuko twacumuye ku Mana no kuri wowe, none turakwinginze udusure twebwe abakuru, kuko twatangajwe nuko wavuye mu nzu y'imbohe. Tuzi ko twari twakugambiriyeho nabi, ariko umwami Yesu akagukiza imigambi yacu yose. Amahoro abe kuri wowe Yosefu, uhiriwe n'umuryango wawe. Nuko bahitamo abagabo 7 b'inshuti za Yosefu, barabatuma, barababwira bati, nimugerayo mumusuhuze, mumwifurize amahoro, maze mumuhure urwandiko. Nuko bagezeyo bamuhura urwandiko, amaze kurusoma ashima Imana, yurira indogobe, maze azana nabo i Yerusalemu. Maze abatambyi hamwe n'Abisiraheli bose bamwakira banezerewe, acumbikirwa na Nikodemu wari wateguye umunsi mukuru we. Maze ku munsi ukurikiyeho, abakuru n'abatambyi hamwe n'abafarisayo baraterana, baramurahiza ngo ababwire uko yavuye mu nzu y'imbohe aho bari bamufungiye. Nawe arabasubiza ati, mu gicuku narimo nsenga Imana, nagiye kubona mbona abamarayika 4 mu mfuruka z'icyumba, nuko mbona na Yesu, kandi yarabagiranaga nk'izuba. Nuko aramfata arampumuriza, mbanza kugira ngo neriye, ariko ndamubwira nti, ndakwinginze nyereka imva yanjye aho nari nagushyize. Nuko turasohoka, angeza kumva, anyereka imyenda nari namworoshe. Birangiye anjyana muri Arimataya, antegeka kwihisha kugeza ku minsi 40. Nuko aherako hajya kubonana n'abigishwa be i Galilaya. Karinasi na Rentiyasi bavuga ibyabereye ikuzimu. Maze abatambyi n'abakuru bamaze kumva iyi nkuru, bikubita hasi nk'abapfuye, batangira kwihana, batari ko se koko ko twari tuzi ko atari we Mesiya, kuko tuzi ababyeyi be. Umwe mu Balewi wari uraha aravuga ati, njyewe nzi bene wabo bavuga yuko ubwo bamujyanaga ku rusengero umusaza Simiyoni yashimye Imana, asaba n'Imana kumusezerera, ngo kuko yari abonye agakiza k'Abisiraheli. Kandi Simiyoni kuri uwo munsi yahaye Mariya umugisha. Yavuzweho na benshi ko kuri bwe benshi bazagwa abandi bakabyuka, kandi ko azaterwa icumu mu rubavu.
Nuko bakivuga ibyo, Yosefu arababwira ati, nubwo muvuga ko Yesu yazutse, reka mbabwire ko yazukanye n'abera benshi, kandi abantu barababonye hano mu murwa. Nzi ko mwese muzi umutambyi Simiyoni, wa wundi wateruye umwana Yesu. Yari afite abahungu 2 b'abahanuzi, kandi mwese mwari muhari tubashyingura. Nimugende murebe imva zabo zirarangaye, kandi nabo bari muri Arimataya, aho bikingiraniye basenga. Nimureke tubasange twicishije bugufi, ahari wenda twamenya neza iby'uko kuzuka kw'abera bose na Kristo ubwe. Nuko abayuda bumvise ibyo birabanezeza cyane. Nuko Ana na Kayafa na Nikodemu na Yosefu na Gamariyeli bajya muri Arimataya, ariko basanga imva zabo zirangaye, ahubwo barimo kugendagenda mu mujyi. Nuko bababonye babasuhuzanya icyubahiro cyinshi, babingingira kuza mu isinagogi i Yerusalemu. Bamaze gufunga amarembo, bafata igitabo cy'amategeko y'Imana bagishyira mu biganza byabo, babarahiza mu izina ry'Uwiteka bavuganye na ba sekuruza mu mategeko ye, kugira ngo twizere Yesu Kristo wabazuye, mutubwire ibyo mwabonye byose mutagabanije kandi mutongeyeho ikintu na kimwe. Nuko Karinasi na Lentiyasi, abahungu 2 ba Simiyoni, bahinda umushyitsi kandi bumva bibakomereye, nyamara basenga Imana berekeje amaso yabo mu ijuru. Nuko banyuranya intoki, bakora ikimenyetso cy'umusaraba imbere y'indimi zabo. Nuko baravuga bati, nimuduhe buri wese urwandiko, nuko twandika ibyo twabonye. Nuko bose baricara, batangira kwandika ibyo babonye. Umwami w'amahoro yinjira ikuzimu. Nuko Karinasi na Lentiyasi barasenga bati, Mwami Yesu data kandi ukaba Imana, weho kuzuka n'ubugingo bw'abapfuye, dushoboze kuvuga iby'ubwiru twabonye nyuma yo gupfa n'ibyerekeranye no kuzuka kw'abera. Nuko baratangira barandika. Igihe twari kumwe na ba sogokuruza bacu ikuzimu, mu mwijima wa rukokoma, mu kanya gato twabonye urumuri rusa n'urw'izuba rw'izahabu, kandi imirasire y'umuhemba imurika aho twari turi. Nyuma y'ibyo, Adamu se w'inyoko muntu kumwe n'abakurambere n'abahanuzi baranezerwa cyane, maze baravuga bati, uyu mucyo ni isoko y'umucyo w'iteka wasezeranywe kuzaduhindukira umucyo w'iteka. Maze Yesaya umuhanuzi ararangurura avuga ati, uyu mucyo ni umucyo w'umwana w'Imana, ukurikije ubuhanuzi nahanuye nkiri mu isi. Naravuze ngo mu gihugu cya Zebuluni no mu gihugu cya Nafutali hakurya ya Yorodani, abantu bagenderaga mu mwijima babonye umucyo mwinshi, kandi ababaga mu gicucu cy'urupfu bamurikiwe n'umucyo. None dore uwo mucyo uratumurikiye natwe abapfuye. Yesaya 9:1. Maze kandi buri wese akishimiye uwo mucyo, Simiyoni arahaguruka ashima buri wese, maze aravuga ati, icyubahiro kibi cy'umwami wacu Yesu Kristo, umwana w'Imana, uwo nateruye mu biganza byanjye akiri umwana mu rusengero. Kuko nuzuye umwuka wera nkavuga nti, kuko amaso yanjye abonye agakiza kawe, ako wateguriye abantu bose, umucyo ku banyamahanga n'icyubahiro ku nzu ya Isiraheli. Abera bose bari kuzimu barushaho kunezerwa bumvisha ibi ngibi. Haboneka undi musore wasaga n'uwihaye Imana, uwo buri wese yabajije uwo ari we. Nawe arabasubiza ati, ndi ijwi ry'urangururira mu butayu, Yohana umubatiza. Ndi umuhanuzi w'Imana ishobora byose, ni njye wamubanjirije mutunganiriza inzira mbere y'uko aza mu isi, menyesha abantu be iby'agakiza ke no kubabarirwa ibyaha. Kandi ubwo nabonaga Yesu ansanga nyobowe n'umwuka, naravuze nti, dore ntama w'Imana, dore ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Maze kumubatiriza mu ruzi rwa Yorodani, nabonye umwuka wera mumanukiraho ari mu ishusho y'inuma, kandi numva ijwi rivugira mu ijuru riti, uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. None kandi nk'uko ngenda imbere ye ngo mutunganirize inzira, nje kubabwira yuko umwana w'Imana agiye kudusura, umucyo w'itangaza
uratutunguye, aratugendereye twebwe abari mu gicucu cy'urupfu. Ibyabwiwe Seti. Maze Adamu asaba Seti ngo ababwire ibyo yumvanye marayika Mikayire ubwo bamutumagaho kuri paradizo ngo amusukeho amavuta mu burwayi bwe. Kandi umuntu wa mbere Adamu yumvise ibyo abera bavuze byose, ahamagara Seti umuhungu we aramubwira ati, bwira abana bawe abakurambere n'abahanuzi bya bintu byose wumvanye Mikayire igihe nagutumaga kuri paradizo ngo winginge Imana kunsuka amavuta mu mutwe mu gihe cy'uburwayi bwanjye. Nuko Seti yigira imbere y'abakurambere n'abahanuzi aravuga ati, njyewe Seti ubwo nari mfukamye ku marembo ya Edeni nabonye marayika w'Imana Mikayire yaranyiyeretse maze arambwira ati, nkutumweho mvuye ku Mana kuko nahamagariwe kuyobora imibiri y'abantu, nuko ntukomeze gusengana amarira kandi usaba ngo uhabwe amavuta yo ku giti cy'ubuntu kuko so Adamu arwaye umutwe, kuko udashobora kuyahabwa uretse mu gihe cya nyuma. Menya ko ari nyuma y'imyaka 5,500. Ubwo nibwo Kristo umwana w'umunyabuntu butangaje w'Imana azaza kuzura umubiri wa so Adamu no kuzura imibiri y'abapfuye, kandi naza azabatirizwa muri Yorodani. Uwo kubwo amavuta y'ubugwaneza bwe azayasuka ku bazamwizera, kandi ayo mavuta azakomeza no mu bihe bizakurikiraho ku bazabyarwa n'amazi n'umwuka wera kugeza ku bugingo bw'iteka. Kandi ubwo umwana w'Imana azagaruka mu isi, azaha so Adamu kuri icyo giti, azagarura bwa busitani bwanyazwe. Nuko abera bose bumvise ibyo Adamu na Seti babahamirije, barushaho kunezerwa cyane. Gutongana hagati ya Satani n'igikomangoma. Nuko ubwo abera barimo banezerwa aho bari bafungiraniye, Satani igikomangoma akaba n'umugaba mukuru w'urupfu abwira igikomangoma cy'i Kuzimu ati, itegure kwakira Yesu Kristo w'i Nazareti ubwe, wa wundi wiyise umwana w'Imana kandi ari umuntu buntu utinya n'urupfu. Kuko yavuze ati, ubugingo bwanjye burababaye hafi kuba napfa. Byongeye yaradukomerekeje cyane ubwo yahumuraga abo twahumishije, ibirema n'abo nari narahangishijeho imyuka mibi myinshi. Yabakirishaga ijambo rye, kandi wibuke ko n'abo najyaga nkuzanira bapfuye yabagushikuzaga ku ngufu bakakuva mu maboko. Hitegure rero wakire Yesu Kristo. Maze igikomangoma cy'i Kuzimu gisubiza Satani kiti, ariko ninde wita umunyabwoba utinya urupfu, kandi ari igikomangoma cy'imbaraga nyinshi? None ko hari abo wanzaniye bapfuye, ntiyabankuye mu maboko hakabakura mu maboko yanjye ku mbaraga? Ndakubwiza ukuri, ni umushobora byose, afite kamere y'ijuru, kandi nta wabasha guhagarika imbaraga ze. Kandi ubwo yavugaga ko afite ubwoba, ni umutego yagutegaga, ahubwo weho ni weho uzababara iteka ryose. Nuko Satani asubiza icyo gikomangoma ati, ariko ni iki kiguteye gushidikanya no kugira ubwoba bwo kwakira Yesu Kristo w'i Nazareti, umwanzi wawe nanjye? Kuko njyewe ubwanjye nakoze uruhare rwanjye, naramugerageje kandi nateye abayuda urwango n'ishyaka byo kumurwanya. Natyaje imyambi yo kumubabaza, namuvangiye indurwe, negeka ko ayinywa, namuteguriye umusaraba mubambaho n'imisumari yo kumutobora ibiganza n'ibirenge. None kandi urupfu rwe ruregereje, nuko ndamugushyikiriza kuko ari umwanzi wanjye nawe. Igikomangoma gisubiza Satani kiti, uramunyoherezaho ubu nonaha, kandi nakubwiye ko yajyaga nyaka n'abo wabaga wampaye ku ngufu. Ariko ubwo ntuzi ko hari n'ubwo abantu basenze maze bagatuma amasengesho yabo atera Imana gukura abantu hano?
none tekereza Yesu w'i Nazareti yabahamagaraga akoresheje ijambo rye gusa, nta n'isengesho asenze Imana. Kandi nta gushidikanya niwe wantwaye Lazaro ubwo yari amaze hano iminsi 4 yose, kandi umurambo we wari watangiye kubora. Ariko nubwo ari nge murinzi w'abapfuye, mbese ntiyamusubije mu buzima ku isi kubw'imbaraga ze. Satani aravuga ati, uwo nyine niwe Yesu Kristo w'i Nazareti wabikoze. Maze igikomangoma kibwira Satani kiti, ndatsembye ndarahiye kubw'imbaraga n'ubutware bwanjye n'ubwawe, ntunzaneho uwo muntu, kuko iyo numvise imbaraga z'ijambo rye ngira ubwoba, n'ingabo zanjye zigahinda umushyitsi. Kuko mu gahe gato cyane yahamagaye Lazaro wari waraboze, ubugingo bwe butegekwa kuva mu butware bwacu uwo mwanya tureba bujya mu mubiri wa Lazaro ku isi aho yari ahambye. Ako kanya bamubona asohotse ari muzima, kandi nzi ko Imana ishobora byose hariyo yabasha gukora ibyo gusa. Ashobora byose mu budahangarwa no mu bumuntu bwe, ni umukiza w'inyoko muntu. Ndakwinginze ntumuzane, kuko yanyaga noneho n'abo twanyaze uhereye kera kose. Mwene data, aha niho dusoreje iki gice. Nyamara turasubitse, agace k'uyu munsi turagashoje, ariko turacyari ikuzimu. Ikuzimu biteguye kwakira Yesu. Igikomangoma cy'ikuzimu hamwe na Satani barimo baraharira, habuze uri bwakire Yesu igihe araba yinjiye ikuzimu. Reka dutekereze ko muri iki gihe Yesu yari ari ku musaraba, wenda amaze kuvuga ngo birarangiye, cyangwa se amaze kuvuga ngo mu maboko yanjye, mu maboko yawe Mana niho nkiza ubugingo bwawe. Ni ukuvuga ngo reka turebe noneho mu gice gikurikira ntugicikwe, uko inkuru ikomeza. Byagenze gute? Ninde uri buze kwakira Yesu Kristo umwami w'amahoro ikuzimu? Abera ko bamaze kumenya ko ari ugiye kuza, abahanuzi ko bahanuye ibye ko bamaze kubivugaho, ndetse n'abandi na Seti ko yamaze kuvuga iby'Imana yababwiye kera inyuze muri marayika wayo Mikayire. Reka duhure mu kindi gice. Uri kumwe na misiyoneri Kiza Benjamin. Iki gitabo wakibona nimba ukifuza muri telefone yawe kugira ngo wisomere. Andika /payhip@payhip.com /kaberamye VPMSPAC ebook store. Urabona igitabo, ubone n'uburyo wakishyura ku buryo bworoshye unyuze kuri store yacu yo kuri internet. Imana iguha umugisha kandi ukomeze kwaguka mu byanditswe byera. Igitabo ni inkuru zitavuzwe zo mu buzima bwa Yesu. Bye bye. Naho utaha.